ashobora kuba afite ikibazo cyo mu mutwe. Bike bakerekana ndetse n'impapuro. Ubu rero arinde. Ahubwo afite umudayimoni w'agasuzuguro. Ewa, ibintu bibahanga nanjye bisanze gutyo. Ariko mbonye umukobwa mwakibyamwe akakubitanga. Kuwa gatandatu w'icyumweru dusoje nibwo mu gasantere ka Nyabugogo mu murenge wa Kimisagara hagaragaye umukobwa utari urimo kuvuga rumwe na polisi, aho bamuhagaritse bakamusaba ibyangombwa by'imodoka, aho kugira ngo abibashyikirize agahitamo kuva muri iyi modoka ye agatangira ibikorwa byo kuyoza no kuyihanagura, ibyahuruje imbaga ndetse bikanatangaza abatari bake. Ababonye ibyakozwe n'uyu mukobwa batangariye ibibaye, bashimangira ko ngo nta kibazo kindi yaba afite, ngahubwo yaba afite umuzimu bita uw'agasuzuguro wabumutera gusuzugura inzego z'umutekano. Nge nari mvuye muri serivisi za banki hariya kuri BK, hanyuma asanga bafunze, ndavuga ngo reka njye hano imbere kureba ko itari gena asanga hafunguye. Nigera hano mbona iriya vatiri iraje ifungiye feri hariya itinda kuhava. Habahaje imodoka ya panda gare. Umupolisi abaramubajije ati se kuparitse nabi kandi ukabuparitsaho. Umukobwa aramusuzugura aramwihorera. Ya modoka ya panda gare yanga gukomeza ngo igende. Hanyuma aramwinginga umupolisi umwe abonye akomeje kumusuzugura ava mu modoka araza aramwegera. Aramubwiye ati va mu modoka tuvugane, ni ikihe kibazo imodoka yawe igize. Umukobwa aramusuzugura ntiyavuga habe na cwa. Nuko byagenze aramusuzugura, umupolisi arangije agira umujinya. Aramubwira ati noneho sohoka muri iyo modoka tuvuganire hanze. Umukobwa avuye mu modoka n'ikiburi cyinshi atari kumusubiza. Umupolisi nawe yararangije gufata umujinya. Ubwo umukobwa ahita kwafata igipipiri cy'amazi abafunguye imodoka imbere hari imbere. Abateretse igipipiri cy'amazi gutya atangiye kwifata mu mifuka bagiye inyuma y'imodoka. Ngira ngo ni byoroshye, tuba dutangiye guhurura. Ubwo abahaje umuntu w'umusore, sinzi ibyo bavuganye. Umusore aragenda amuzaniye indobo y'amazi irimo womo. None wombona ibintu koko birakaze, ndavuga ko ari umukobwa ko ndi ari umusista. Reka mwegere mugire inama. Ndamubwira sister ushobora guca bugufi nkakugira inama. Niba imodoka yawe yari igize ikibazo ukaba wari wanze kuyitura mu bantu, bisobanurire bareba polisi nabo ni abantu nkawe. Ubwo n'abaturage bari batangiye kumuvugira bati vuga ikibazo ufite wa mukobwa we. Umukobwa abanciye amazi, ndamubwira nti nyamara wica amazi ca bugufi, bariya bantu babwiza ukuri ikibazo ugeze, ahubwo ahitamo noneho guhita akahanagura imodoka bwangu imbere n'inyuma. Ukurikije ibibaye n'ibyonesheje amaso yawe nuko mwamwinginze, urabona yaba kuko ari muzima cyangwa iby'abaturage bavuga bati yagenzurwa nimba adafite ikibazo cy'uburwayi akaba hakorwa isuzumwa, wowe ubibonye ute? Njye uko nabibonye ni agasuzuguro. Natekereje ko nkurikije uko nabibonye ashobore kuba ari umuyobozi akaba yararenze ku bapolisi bari bamufatiye mu ikosi. Kuko nanjye namubwiye nti ca bugufi uvuge yuko wenda imodoka ikunaniriye aha uwanze kuyishora mu bantu barakumva, dore n'abaturage bari kukuvugira. Umukobwa nca amazi, hari icyo yitwaje, hari izindi mbaraga zaba zimurimo. Njye niko nabibonye, naho ikibazo cyo mu mutwe cyo ntacyo afite, ahubwo afite umudayimoni w'agasuzuguro. Ewa, ibintu bibahanga nanjye mbisanze gutyo. Ariko mbonye umukobwa mwakibyamwe akakubitanga kubera ikibazo yaragiranye ngo n'umuntu waruje ashaka kumuha abagenzi kandi adakora tagisi. Ubwo amubwira ko adakora tagisi, umupolisi rero nawe araza aravuga ati kuki wateje mutiyaje. Ubwo rero bamwatse ibyangombwa akakubitanga, biba ngombwa ko yigira ku modoka atangira kwiyogereza imodoka. Ibi birakwiye ko polisi yakwaka ibyangombwa ukabyimana cyangwa bigatanga isuso nk'iyi? Oya, ni amakosa kuko umupolisi niwe wakwatse ibyangombwa urabimuha, hanyuma ibindi bikakurikiraho nyuma. Tubonye natwe nyine bibera hano gutya ubibona nawe. Bigenze bite nyirizina kugira ngo bitangire gutya? Muri make nanjye narindi mu kazi numva baramwe ngo hano hari umukobwa wafunze umuhanda
Nanjye nangiye muri pose ntambuka mbibona gute. Ibi ni imaze nk'iminota isaha igera nko minota 20 isaha n'iminota 20 rwose birayirangije. Ura mushoferi we yanyweye bya biyobyabwenge by'inyamirambo urabona ko yapfuye nago ari muzima. Ni bihe ibyobyabwenge by'inyamirambo ubwo ni bihe? Eh nyamirambo birahari bya nabyo nawe urabizi. Ntabwo mbizi papa. Nawe urabizi kabisa. Urambira mukuru wanjye. Birahari byinshi cyane hari ibyo bita byanuza byo byose ni kwa kundi. Eh barabinywa ariko Barabimwe. Nibyo banguye bamujyane kumupima kwakira barebe. Basanze yabimwe yabona yakanishwa iki? Ugiye ari itegeko nyina niryo rifite igihano cyamuhanisha nge nago ndizi. Itegeko ryubahirizwa. Itegeko ryubahirijwe niryo rya muhana. Eh. Ikamwe ibihano bimukwiye. Ibintu rero dusanze imodoka ihaparitse hariya. Oh. Abapolisi bari kumwaka ibyangombwa. Ariko yanze kubitanga. Kwaye bitwaza afite. Nimba ari muzima simbi ubonye ko abereye imanuka zigera muri 3 polisi iraje ihagarara nabi modoka ibirayigonze imundi modoka ibirayigonze hazanye indi modoka ya gisirikare nayo ibirayigonze gore ibintu bibereye natwe natwe byatuyobeye twabiye byari byo bamwe bati uyu mukobwa arutwaye imodoka abagenzura nimba nta kindi kibazo afite cyo mu mutwe wowe urabyumva ute nago ibyo ngiyo sinzi niba ari ikibazo cyangwa uko byagenze gusa nyine bayikwikirane barebe ikibazo aho cyabakira urakoze cyane ubwo bimeze bite bwo impamvu harambona ko nje nari ngiye kuzana ama PSR ya nsanga afanda ari kuvugisha umudamu utwaye ira modokari ahubwo ugasanga aho kugira ngo amusubize bavugane yifitiye indobo n'amazi n'igitambaro arimo arihanagurira imodoka nagera nkore hari muri gare hepo barahamagaye bambwira yuko hano Aroba ho umukungu n'umukobwa bakozaga isite ariko umukobwa ngo yasuzuguye abayobozi cyane ku rwego rwo hejuru ngo polisi yamusabye ibyangombwa ahita yibera umunamba yabaye umunamba rwose twese n'ubu ngo we yanitse ahubwo yashyize nabi bira hejuru hariya sinzi aho yashyize bamwe bati nyabugogo wagira ngo bahambye umusazi abandi baturiye umukobwa agenzurwe nimba nta bundi burwayi wowe urabibona ute njye ko nanjye nawe bonye ashobora ko afite ikibazo yabatanguye yafite ikibazo kiri na tirere umutwe rwose niko nabibonye kubona ari umukobwa w'umusirimu n'umusirimu ariko buryo busirimu nago wabibonye utapimye umuntu abo hanze barabapima bakabanza bakareba yuko bafite ikibazo nuri rero arashobora kuba afite ikibazo kuko urabyo ikintu yaserereje abantu nago yakomye ko yameze kuri ibi bintu bimaze igihe kingana iki bimaze hafi isaha irenga umukobwa yageze kwa mushumba rwose ariko koza imodoka ntanica yoza hanagura gusa shira ko suvesera hanagura yongera hanagura ngira ngo wabonye ko ari n'umuntu uryanye mu hariya ebonye nawe uri abaye bareko murasa uryamye mu hariya si hajya kamanyera da papa papi bari kaze ibyanya bugogo nuko zajya tubisengera yarakaze abasenga bongera amasengesho bayonje papa wewe meze bite niko ni danja baba abantu basi danja murete gato tubwa n'abaturage murete gato tutabazanye Haga ko twabazanye umusaza. Ubinkora utanyeruza corona ahubwo. Eh, urabutirebye uramuntu. Uramuntu byanga byakunda bishobora kuba ba ewana banwe ibyo bya bwenge bikaze ko urabona ko hari harimo umuntu meze nk'uwapfiriyemo. Umugore na urabona harimo hanagurise imodoka ari bayikubita payipango ari kubita fresheri. Ewa urabona ko ikigaragara cyo basinze kabisa. Basinze? Basinze. Urabona bikuye ko polisi yakwa kumuntu ibyangombwa kubitanga? Aki agahita hindura ibitekerezo. Oya nako asuzugo no gusuzugura inzego zidukuriye zacu. Uyu muntu umva yahanishwa iki? Uyu muntu baragenda abandi bajye kumupima kakiru babande bareye mu bwongo bwe ko ari fresh. Nibasanga ubwongo bwe ufite ikibazo arabari ikibazo kiwe. Nibasanga nacyo itegeko rimuhana naryo rigomba kuba ari hano. Ibi bisigiriye somo abandi batwara ibinyabiziga. Icyo basaba ni uko bagomba kwa polisi mu gihe bahagaritse bagomba gutangira ibyangombwa ku gihe. Bacyabwira ibyangombwa vuba bagahita bikoramo akabitanga. Urakoze cyane. Sawa nawe urakoze. Gusa nta munyanya mufite z'icyorezo ko mushobora kwanduzanya ahantu. Munyanya turazifite cyane reba kuna abantu bacucitse hano hose. Munyanya turazifite. Kandi ari icyorezo cyabaye danje. Cyabaye danje kabisa. Kandi urabona abantu barimo barabyigana cyane. Ewa ni ibibazo kwa kundi. Yampaye nka data. Ntabwo ibyo ngibyo sinzi niba ari ikibazo cyangwa uko byagenze. Gusa nyine. Bayikwikirane barebe ikibazo aho cyabakira urakoze cyane ngo bimeze bite papa impamvu harambona ko nje nari ngiye kuzana ama PSR ya nsanga afanda ari kuvugisha umudamu utwaye ira modokari ahubwo ugasanga aho kugira ngo amusubize bavugane
yifitiye indobo n'amazi n'igitambaro arimo arihanagurira imodoka ari kusafisha ari kwihanagurira imodoka bamuvugisha se bimeze bite nta kintu ashobora kuba yabashubije ahubwo bishoboka yuko uriya mudamu afite ikibazo mu mutwe yashobora no kuba yasaza aka kanya abantu bakagira ngo aracyari muzima byarangiye baje kugenzura indebe rwose bacekinga uriya mudamu ntabwo ari serious urakoze cyane kuri uyu wa gatatu tariki 7 z'ukwa 7 2021 ku murongo wa telefone twavuganye n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera aho yatangaje ko uyu mwana w'umukobwa bamujyanye kwa muganga bagasanga afite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe aho kugeza kuri ubu ngubu barimo kwitabwaho n'abaganga mu kigo cya Karayesi Indera umuryango ukaza kuza ariko ukaza kuvuga yuko ashobora kuba afite ikibazo cyo mu mutwe bike bakerekana ndetse n'impapuro ubu rero ari Indera aha kandi yagize n'inama atanga ubundi butumwa icyambere ni uko iyo uzi ko urwaye nyine ibintu bishobora kuba byagutera ikibazo uba ukwiye kwirinda gutwara ikinyabiziga cyangwa no gukora ikindi kintu cyose gishobora gutuma utafata ibyemezo bikwiye ndumva aribwo butumwa bwagira ufite ubumuga sinzi niba bwita ubumuga cyangwa se ufite ikibazo cy'uburwayi uburyo wumva mu buryo busanzwe gishobora gutuma udafata ibyemezo bikwiye cyangwa se judgment sinzi uko twayita mu kinyarwanda gushyira mu gaciro gufata ibyemezo bishobora gutuma utagira imyitwarire myiza ubundi bukwiye kuba rwose wareka gukora akazi kabisaba gasaba ibyo byose bamwe mu baturage batifuje ko amajwi yabo ndetse n'amashusho tubishyira ahagaragara bavuga ko hakagombye gukorwa ubugenzuzi ku bashoferi muri rusange ngo kuko usanga ahanini abaturage bafite ibibazo bitandukanye byanatuma hari ababa bafite ibibazo byo mu mutwe ari nkabyo banafata nk'intandaro y'impanuka zikunze guhitana ubuzima bw'abatari bake BTN TV mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valens Papa.